yizizaga umunsi w'abatagatifu bose. Birumvikana reka rero mpere hano iwacu muri arikidiyoseze ya Kigali nyiricyubahiro none ni Kardinali Kambanda yari muri paruwase ya Mugotiye, rero akaba ari imwe muri paruwase zigize arikidiyoseze ya Kigali. Byaremeze bite rero birumvikana ko yagiye hari impamvu ikomeye hari ku cyumweru rero tariki ya gatatu ni uku kwezi turimo muri paruwase rero ya Mugote, hakaba harabere rero ihuriro ry'imiryango y'abarayiki bitangira ubutumwa murabona harani muri paruwase ya Mugote muri kiliziya nziza biyubakiye itaragera no ku myaka ngira ngo itatu bayujuje rwose. Murabona abana n'abakristo biza muri paruwasi hariya nibwo kitambo cya misa rero cyari gitangiye, akaba ari inkuru rero yanditswe na tukesha urubuga rwa arikidiyoseze ya Kigali, ariko nanone Patris TV yari habereye. Ryari ihuriro ry'imiryango y'abarayiki bitangira ubutumwa muri kiliziya ariko by'umwihariko gusa muri arikidiyoseze ya Kigali, rikaba rero ryari rihuye ku nshuro ya 17. Iri huriro nk'uko mubibona ryabimburiwe n'igitambo cya misa cyatuwe na nyiricyubahiro none Kardinali Kambanda, akaba rero hari ku nsanganyamatsiko igira iti turangamire Kristu soko ya mizero ubuvandimwe n'amahoro. Iyo niyo nsanganyamatsiko bageze, ariko murabona rero mu mutambagiro mwiza abasafiri murabona muri furari zabo n'ababo hino murabona muri furari zabo n'abandi rero bari bateranira rero muri paruwasi hariya ya Mugote. Hanyuma rero nkaba nababwira ko natangiye mbabarura mbereka nti hadura abasaveri dura abaki nkaba nababwira ko ubundi busanzwe rero muri arikidiyoseze ya Kigali imiryango cyangwa se Mouvement d'Action Catholique irimo izwi yanditswe ni 55, ariko kuri ubu rero kuri inshuro kuri iki cyumweru akaba ari 35 gusa yari yitabiriye. Hanyuma rero bikaba binatangazwa ko ubwo murumva ukoze imibare neza rero ukumva ko harimo 10 hari ibura, ariko uko byatangajwe 12 yarabuze ya cyangwa se yarazimye 55 niyo yanditswe, ariko 35 niyo yashobye kwitabira, ariko muri iyo ngiyo yabuze rero 12 yose yarazimye. Iparose rero ya Mugote yakiriye none irihuriro kuri inshuro niyo yari yarakiriye urumuri rw'iyi forum iruhawe na paruwasi ya Kabuga, yari yakiriye urwo rumuri rero umwaka ushize. Paruwasi ya Nyamata rero yakiriye na urwo rumuri nanone nayo ikazakira irihuriro nkiri ngiri umwaka utaha. Nyiricyubahiro none Kardinali Kambanda nabwiye ko ari we wayoboye igitambo cya misa cya hano muri paruwasi ya Mugote, yakiriwe none rero mu nteko y'inama. Reka mbabwire ko rero hariya nk'uko nabivugaga ko hano hari muri paruwasi ya Mugote, murabyumva ko hari ku itariki eshatu, ariko ku itariki yakurikiyeho nibwo nyiricyubahiro none Kardinali Kambanda nanone rero yari hariya mu gihugu cy'Iburayi hari mu Bufaransa aho yakiriwe n'inteko rero y'inama y'Episkopi wo mu gihugu cy'Ubufaransa. Ngira ngo muribuka mu minsi yashize nabwo perezida w'inteko y'Abepiskopi Gatolika mu Bufaransa yari nahanga mu Rwanda yitwa Buffon, muramwibuka rero nawe yari nahangaha. Rero kuri inshuro rero uburiya nyiricyubahiro none Kardinali Kambanda yavuye ahangaha muri ibi birori ahita akomereza mu gihugu cy'Ubufaransa. Inkuru rero tukaba turi buze kuyigarukaho, ariko nkaba wenda abagize amatsiko cyane nababwira ko hano nyine azatanga ikiganiro, biteganyijwe ko rero agomba gutanga ikiganiro ku butumwa bwa Kiliziya n'ubufatanye hagati ya Kiliziya zo mu Burayi ndetse n'izo muri Afurika mwikenura bushyo. Inkuru turaza kwigarukaho irambuye, kandi abashoboye gukurikira amakuru yacu yatambutse ndetse ni kuwa kane, mwashoboye kumva rero ko yagize icyo avuga. Mbibutsa ko rero inkuru zacu ziba zatambutse wajya kuri YouTube yacu ukaba wazikurikira, yaba yagucitse yaba wabushaka gukomeza kureba, dore rwose abageze imbere namwe abahe umugisha namwe abasesekareho. Mwajya mureba amakuru yacu rero atandukanye tuba twatangaje abari ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye by'umwihariko kuri YouTube.
mbabwiye ko iyo nkuru rero yo mu Faransa turaza kuyigarukaho ku buryo bwihariye reka tu